rero ndavuka, maze kuvuka ngize amezi atatu nabwo anshyira mu ikarito agiye kubona muri toilette. Basaza be baza kumubona baramubuza baramfata, ntera ubwo mba mu bigo by'imfubyi. Nabanje kuba mu kigo cy'ababikira twari duturanye, ariko nyuma baza kungarura mu rugo. Yagukubita wakoze iki? Nta kosa nabaga nakoze. Yashoboraga nko kuva ku kazi akampamagara nkamwitaba, nk'uko numva ari nk'umubyeyi, akankubita. Hari igihe ankubitaga nziritse, hari igihe ankubitiraga mu mazi. Abankizaga rero ni nk'abaturanyi kandi nabwo. Mama akagushyira mu mazi agakubita? Yego. Abagerageje kugufata ku ngufu ni nka bangahe mu bihe bitandukanye aho wagiye urererwa? Abagerageje kumfata ku ngufu aho nagiye mba baratandukanye, ariko abageze ku byo kuri iyo ntego ni umwe wenyine. Hari uwagufashe ku ngufu? Yego. Wabaga he icyo gihe? Wabaga he icyo gihe? Naramukoreraga. Waramukoreraga akazi ko mu rugo? Yego. Hehe, muri Kigali? Muri Kigali. Ntabwo wigeze umurega mu buyobozi? Ntabwo namureze, kuko nawe yari umuyobozi. Yari umuyobozi. Ntaho rero nari mfite njya kumurega. Yayoboraga iki? Abantwaye rero niho ujyayo bansanze. muri urwo rugo? Kuko umuhungu wantwaye yari mushiki musaza w'uwo mugore wa nagiyeho. Wo muri urwo rugo? Yego. Abo rero bantwaye niho bansanze, banjyana Uganda, bambwira ko mama yababwiye ngo tugende turebe ibijyanye na business. Ngezeyo rero umwe muri bo niwe wambwiye ko gahunda ari ukunyica, aba ari nawe unsaba ko twabanaho kugira ngo banyice nk'uko babisabwe. Igipangu twarimo rero ubwo byabaye ngombwa ko dutangira kurwana, maze kumenya ko gahunda bambwiye atari injyanye. Abantu rero bahabaga nibo baje kudukiza, noneho barahindura bavuga ko ndi mushiki wabo, kandi nta hantu nari mbazi, sindi wenda uwo twabanagaho umuvugabutumwa. Aho mwari mwageze Uganda? Twari twageze Uganda. Mwarahagana hehe? Twari mu karere ka Gishoro. Yego. Rero polisi ya Uganda niyo yamfashije kugaruka mu Rwanda. Yesi, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho hatandukanye ku isi ibintu bimeze neza, nizere yuko uri amahoro. Niba utameze neza kuri wowe udukurikiye, ndakwihanganisha ndagukomeza nkubwira ko mu buzima bibaho. Mu buzima umuntu agira ibihe byiza, ariko ibihe bibi nabyo bikaza mu buzima, bisaba kubyakira no kubyihanganira. Muri cya gihe umuntu aba afite intege nke, cyangwa muri cya gihe umuntu aba yumva bitameze neza, biba byiza ugize kwizera, ugasenga Imana ukayigirira icyizere, ukumva yuko bigomba kugenda neza uko byagenda kose. Ibihe byiza turabyifuza, ariko ntibihoraho. Ariko igihe ibihe bibi byaje mu buzima bwacu, dukwiye kwihangana tukabyakira, ariko isengesho tukayishyira imbere mu buzima bwacu. Ubu ndi kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu, niho ngiye gukorera ikiganiro. Nkanakubwira ko Mango 4G bazanye telefone zoroshye cyane ku muntu ukeneye gukoresha internet. Ni telefone y'ubuntu, wishyura 36,000 ya internet mu gihe cy'umwaka wose, bakaguha iyo telefone ijyamo YouTube, WhatsApp na Facebook. Ni telefone y'amatushe ariko ifata wifi, ikora utuntu twinshi twiza. Uyikeneye wagana shop ya Mango ahari hose mu gihugu, bakabigufashamo. Utabishobora guhamagara 25,550, bakaguha serivisi. Ndi kumwe n'uyu mukobwa mubona kuri kamera. Umeze neza? Yego, meze neza. Biragenda? Biragenda. Ko witonze cyane? Wanyiganye? Oya. Ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe. Yego. Ngaho babwira amazina yawe, bibwire. Amazina yanjye nitwa Yankurije Immaculee. Immaculee. Yego, ndi umukobwa. Ni umukobwa. Utuye hehe? Uri muntu ki? Wakwibwira abantu gute? Ntuye i Remera, ariko ntabwo ariho kavukire. Kavukire yanjye mvuka mu karere ka Ngororero, intara y'Iburengerazuba. Ahoze ari muri Gisenyi. Ahoze ari muri Gisenyi. Yego. Immaculee, uti ndi umukobwa, ukora iki mu buzima busanzwe? Mu buzima busanzwe nta kazi ngira. Ariko hari ikiraka mfite kimaze iminsi ibiri nacyo. Ufite ikiraka kimaze iminsi ibiri? Yego. Ukora iki? Kwigisha abana. Kwigisha abana? Wigisha iki? Abana ba materineri nyine, wigisha kuririmba, kubara n'ibindi bitandukanye nyine, wigisha abana. Yewe, niwe muntu wa mbere wigisha muri materineri duhuye.
ubimazemo ni ibintu wize muri mashuri yawe cyangwa n'ubumenyi wahashye ku ruhande Nago aribyo nize kuko njye nize literature indimi n'ubuvanganzo ariko ntago nigeze niga kwigisha ariko nyine bitewe n'ubuzima umuntu aba aragiye acamo igenda biza ubuzima hari igihe bubikoburija ukabijyamo yego none se mbere yo kwigisha wakoraga iki mbere yo kwigisha nakoraga akazi ko mu rugo wize he secondaire nize groupe scolaire ya Munyinya mu karere ka Muhanga yego mu ncamake mwabyumvise hari akantu mubajije nti mbere yo kwigisha muri maternelle wakoraga iki ati nari umukozi wo mu rugo yize secondaire yabwiye imakire hari byinshi yanyuzamo mu buzima bwe umukobwa hari byinshi byamugoye hari byinshi byatsikamiye ubuzima bwe kuba tumutumiye kuba tumwakiriye ndabasaba ko mwamutiza umwanya mu mutiza amatwi mu muho umwanya wanyu mu mutega amatwi mu mwumve ikindi hano hasi ku kiganiro turashyiraho nimero ye nta mpamvu yo kuganiriza umuntu ufite ukeneye abantu warangiza ntutange nimero ye burya nta kintu bumufashije bumuhemukiye nanone abaje akabivuga yarangiza akagenda ntabona umuryango umufasha ku muntu ukeneye kuvugana nawe hano hasi haba hari nimero umuntu yavuganiraho nawe hari byinshi imakire yanyuzemo hari byinshi byamugoye hari byinshi byamubangamiye kugeza uyu munsi bikimubangamiye ntiyanabibabwiye aritegura gushinga urugo harabura nk'icyumweru kimwe cyangwa bibiri niba nibuka neza nkurikije uko yabimbwiye turaza kuganira byinshi ku buzima bwe hari abari bubyigiremo hari abari bumufashirizemo hari abari bumuha ibitekerezo hari abari bumubera umuvandimwe byinshi bishoboka mu buzima umuntu yakorera umuntu imakire reka dutangire ubuhamya bwawe dutangire inkuru ya imakire nk'uko wayibwira umuntu w'inshuti ugiye kumuganiriza uti nyumva ntega amatwi yego duhere hehe inkuru yawe inkuru yanjye ndumva twayihera nkivuka wenda aho kuyihera hagati twagiye yego nkuko nabivuze amazina ntiyahurije imakire mvuka mu karere ka Ngororero navutse mu muryango w'abana batatu ariko ni njyewe mukuru ariko naje kwisanga mbana na mama papa ntamubona yego rero twabaga kwa nyogokuru ntago twari dufite undi muryango wundi umuryango wacu nubwo twabanaga na nyogokuru urumva mama yabaga kwa nyogokwa mama wiwe ari we nyogokuru wacu wavukiye kwa nyogokuru wawe yego niho navukiye rero ngenda nkura ariko nkabona mama uko amfata bitandukanye n'uko afata abandi bana nza kugira amatsiko yo kubaza umubyeyi wanjye kuko njye namuhamagaraga mu mazina ye ntabwo nari nzi ko ari we mama ahubwo mama namwitaga nyogokuru nyuma rero baza kumbwira ko ari we mama ariko nkabona n'ubundi uko amfata bitandukanye n'uko afata abandi bana rero byaje kuba ngombwa ko mbaza bambwira ko ari we mama ariko yambyaye atabishaka bambwira ko atwite yagiye kwa muganga ngo bamufashe gukuramo inda kwa muganga aribo bamubuzana mu rugo bakora ibisa no kumushinganisha mu muryango babwira ko atwite babwira ko bazamucunga mpaka abyaye ubwo hari mu buhe mwaka ubwo icyo gihe ujya kuvuka navuze 96 96 yego rero ndavuka maze kuvuka ngize amezi atatu nabwo anshyira mu ikarito agiye kubona muri toilette basaza be baza kumubona baramubuza baramfata ntera ubwo mba mu bigo by'imfubyi nabanje kuba mu kigo cy'ababikira twari duturanye ariko nyuma baza kungarura mu rugo ngarutse mu rugo rero nabwo mbona mama aracyanyanga ubwo nari maze gukura ntangiye kwiga kankubita nta kosa nakoze wakuriye mu bigo by'ababikira nibo bakoreza nabanje kubayo kuko mfite tante w'umubikira yego yagendaga rero mpuza n'abantu babana nkabayo nagarutse mu rugo rero ngiye ku ishuri ndiga primeri ariko mama n'ubundi nkabona aranyanga primeri yo nayize mu wa gatanu no mu wa gatandatu
ntabwo nabashaga kwicara bitewe n'inkoni za mama ho nigaga mpagaze muri primaire yego yagukubita gakoze iki nta kosa nabaga nakoze yashobaga nko kuva ku kazi akampamagara nkamwitaba nkuko numva ari nk'umubyeyi akankubita hari igihe nkubitaganziritse hari igihe nkubitiraga mu mazi abankizaga rero ni nk'abaturanyi kandi nabwo mama akagushyira mu mazi agakubita yego kandi nabwo kunkiza kugira ngo bageraho nabaga ndi bicaga urugi ubwo aho ngaho nyine numva nahitaga ndwara inkoni cyangwa se ibikomere kuko ntabwo yajyaga nkubita inkoni imwe yazanaga nk'inkoni eshanu kandi zose zigashira akazi kubita ku buryo zisaza agafata iya mbere agafata iya kabiri kugeza ku ya gatanu yego rero ubwo buzima mbubamo aza kwimuka kuko yari afite amafaranga tujya kwibana mu mazu ye yubatse ubwo nari ngeze mu wa mbere secondaire aho ngaho turahaba gusa ntiyongeye kunkubita ko twari dufite umukozi wagiraga amahane ni nk'aho ari we wamubujije kujya nkubita aretse kunkubita rero akajya ankorera ibindi bimbabaza nko kumbwira ko umwana yabyaye ntarimo kumbwira ko ndutwa n'umuntu wapfuye kunyicisha inzara bitegetse abakozi ngo banyume ibiryo ariko nyine ko ntari mfite ahandi ntabwo nari nzi papa ntabwo nari nzi abandi nasanga dukomeza kubana ngeze mu wa gatatu secondaire gutya nyine babaza umwana wenda kwishyurira kujya muri secondaire nishyurirwaga n'umushinga uyu wabanje kwitwa champu nyuma witwa higubeho nyuma witwa gimbuka niwe wamfashaga yego ngeze mu wa gatatu rero gutya tujya gususha ngeze mu wa gatatu secondaire ngiye gukora examen tujya gususha batubaza amazina y'ababyeyi ngiye mbabwira ko papa ntamuzi byabaye ngombwa ko batangira kujya banyirukana ngo njye kubaza amazina ya papa nagera mu rugo mama akambwira kumumbwira nabwo akambwira nabi kenshi nkarara hanze ubundi akanywa ibyo kurya akambwira nyine ko papa nzarinda apfa ntamumenye mama wawe yanga kukubwira papa yego nasubira ku ishuri naho bakanyirukana nahise rero ntangira kurwara pressure nkahora muri koma ntangira kujya njya mu bitaro nyuma rero igihe cyo gukora examen n'ubundi nakoreye ku ifishi itariho amazina ya papa ngeze kuri tere aho twagombaga gukorera rero hari abantu baba bashinzwe kureba ko ibyangombwa byuzuye uwaje kundebera rero asanze papa atariho arambwira ngo ntago mbone examen ambwira ko ntujuje ibisabwa yahise ansohora muri examen arambwira ngo mubwire papa rero kuko ntari muzi ubwo ikibazo cya papa cyagerwagaho najyaga kure ubwo icyo gihe nabwo nahise ngwa muri koma njya mu bitaro examen irahagarara nko mu masaha cyenda nibwo nakangutse barongera banzanira examen ndakora ubwo egizame isoza mu wa gatatu nayikoreye mu bitaro kugeza irangiye ho nakoze ntiga ntawe mbaza nta bwo nyine banzanira egizame nkakora ntabwo nakoreraga ku masaha nasoza mbere barabitwaraga cyangwa nyuma ubwo rero egizame yarangiye numva ko nzaba uwa nyuma cyangwa nk'abantu classified ariko imana iramfasha ku manota bafatiyeho nabuze abiri ntabwo leta yampaye ikigo ariko nari mfite amanota njyana kwiga gukomeza nibwo rero nahitaga njya mu wa kane secondaire njya kwiga computer science ariko nyiga ntayikunze nyiga kubera pressure ya mama ngo agiye gukira ikigo ntiyagiye kwiga muri esekome rucano kiri mu karere k'iwacu nyiga computer science ndangije wa kane secondaire haza kubaho ikibazo mama baramufunga ndataha nyine nza kurera abana barumuna banjye amaze amezi atandatu baje kumufungura ariko ubwo ngubwo mbere hari aho byari bihuriye n'ibyo yagukoreraga hoya aho ngaho ntaho byari bihuriye byari bijyanye n'ibyo yakoraga mu kazi ke rero abantu bakoranaga baramfasha nsubira ku ishuri ariko avuyeyo asanze bamfasha arabyanga mbuza kwiga biba ngombwa nyine ko njya ku ishuri atabizi
ngeze mu wa gatanu segonde rero twaje kwimuka aho twabaga mu karere k'iwacu tuza gutura i Muhanga. Tuhageze hari umuntu twamenyanye wari umukristu w'umusore ari namumenye ari inshuti na mama, ubwo nyine natwe tugenda tumenyana gutyo. Ariko nyuma nza kubona ibintu birahindutse, tubona nyine afite uburenganzira buruta ubwacu mu rugo, batangira kugurira imirima bayiyandikaho. Icyo gihe nabwo ku ishuri bari baranyirukanye ntazi papa, mba mu rugo. Nyuma directeur aza kumpamagara arambwira ni ngende nyine nsubire kwiga, ariko mama arabyanga. Nguma aho ngaho rero ntangira gucuruza ibisheke, kuko mama yari yaranyimye noneho buri kimwe cyose. Akazi rero nagakoraga kugira ngo mbone uburyo bwo kubaho. Nyuma rero nibwo yaje kumbwira ko azankorera ikintu gituma mbyara umwana uzajya mbaza se, nanjye ntamuzi. Aragenda akodesha inzu anshyiranamo n'uwo muntu w'umukristu twabanaga aho ngaho. Gahunda nyine ari yo kugira ngo amfate ku ngufu, ariko yagukodeshereje inzu. Yego, we yayikodeshereje uwo muntu twabanaga mu gipangu. We yafashe uwo muntu mwabanaga w'umukristu amukodeshereza inzu. Yego. Kubera iki yamukodeshereje inzu? Ntabwo nari nzi impamvu, ariko impamvu nayimenye nyuma. Atangiye kujya ampuza nawe akadushyira mu nzu, agakinga imfunguzo akazitwara. Akaguhuza n'uwo musore agakinga inzu nta kintu cyabaye? Yego. Urumva yari yarambwiye ko azankorera ikintu gituma mbyara umwana uzajya mbaza se. Ni muri ubwo buryo rero yabikoze. Rero twararanye rimwe mu nzu, habaho kurwana. Kuko nari naramaze kubona ko mama yanyanze, numvaga rero ndamutse mbyaye umwana nk'uko navutse byaba ari ikibazo ntafite n'ahantu mba. Rero abantu bari batuye hafi aho ngaho bumva turi gusakuza, kuko bari bamuzi ko ari umukozi w'Imana yari umuvugabutumwa aho twasengaga. Nibo bamfashije nyine gutabaza kugira ngo wenda agire ubwoba bwo kuba yampemukira. Bukeye byabaye ngombwa. Yari umupasiteri, yari umuki? Yari umuvugabutumwa. Bukeye twagiye mu murenge, ariko tujya mu murenge numvaga mbabaye kuko nta hantu nari mfite ho kuba. Icyo gihe naje gutekereza kwiyahura, ariko nandika ikayi nyanditse. Rero abantu bari bamfashe barayibona bayijyana ku murenge. Mama baramuhamagara, mama aje ambwira ko mu bana yabyaye ntarimo, dutandukana. Uko tumaze gutandukana rero abantu baje kumfasha kwirukana uwo muvugabutumwa bari abantu bo hafi aho ngaho babonaga ubuzima twabagamo. Ariko maze kugenda abantu basanga mama baramwigisha, ngaruka mu rugo ariko byo kuba ari ukurenzaho. Arongera aza gukorana na wa muhungu amuha amafaranga kugira ngo anjyane Uganda ajye kunyica. Birangira rero bantwaye Uganda. Bagutwaye Uganda? Yego. Uwagutwaye Uganda ninde byagenze gute? Uwantwaye Uganda ni abahungu babiri bantwayeyo, mama yahaye amafaranga kugira ngo banjyane banyice. Bakwicira Uganda? Yego. Nuko nk'uko nagiye. Uganda rero ngezeyo. Bagutwaye bakuziritse se, kuki utavugije induru bakujyana? Ntabwo nari nzi ko ariyo gahunda injyanye yo. Umva mama yarambeshye ambwira ko antumye ku bantu b'inshuti ze biganye mu karere ka Burera. Mpageze rero ba bandi nabo yari yahaye amafaranga bansangayo, bo banjyanye Uganda bambwira ko ari mu buryo bwo gutembera kureba imikorere. Bambwira ko mama yababwiye ngo njye ndangura ibicuruzwa Uganda mbizane mu Rwanda. Njyewe nyine ngenda numva ko ariko bimeze, ariko ngezeyo umwe muri bo ambwira ko gahunda ari ukunyica. Reka twumve, wavuye mu rugo Ngororero, wateze bisi ugenda uri wenyine. Reka twumve urwo rugendo rwo kugenda kugera bakujyanye Uganda ku ngufu. Aho nta twabaga i Muhanga. Nabaga i Muhanga. Yego. Njyewe narateze ngenda mama ambwiye ko antumye ku nshuti ze ziba mu karere ka Burera. Hehe, ubwo ngubwo ku mupaka wa Uganda n'u Rwanda. Nagiye muri ubwo buryo rero ngiye muri iyo famiye. Ahantu harahari aho hantu Burera? Yego, harahari. Abantwaye rero niho bansanze. Ujyayo muri urwo rugo? Kuko umuhungu wantwaye yari mushiki musaza w'uwo mugore wa nagiyeho. Wo muri urwo rugo? Yego. Abo rero bantwaye niho bansanze, banjyana Uganda. Bambwira ko mama yababwiye ngo
tugende turebe ibijyanye na business. Ngezeyo rero umwe muri bo niwe wambwiye ko gahunda ari ukunyica, abari nawe unsaba ko twabanaho kugira ngo banyice nk'uko babisabwe. Igipangu twarimo rero ubwo byabaye ngombwa ko dutangira kurwana, maze kumenya ko gahunda bambwiye atari injyanye, abantu rero bahabaga nibo baje kudukiza, noneho barahindura bavuga ko ndi mushiki wabo kandi nta hantu nari mbazi, sindi we ndi uwo twabanagaho umuvugabutumwa. Aho mwari mwageze Uganda? Twari twageze Uganda. Mwarahagana he? Twari mu karere ka Gishoro. Yego. Rero polisi ya Uganda niyo yamfashije kugaruka mu Rwanda, bafata ba bandi wa wundi umwe ko yari yagiye, uwari usigaye bamufashe basanga asigaranye amafaranga make mu yo bamuhaye, niyo rero bifashishije kugira ngo ngaruke banyongereraho tike. Yego, ngarutse rero ngeze i Musanze mbwira mama ko ngarutse mu Rwanda, arambwira ngo ntabwo nshaka ndeba ahandi njya. Mpamagaye n'abakozi babaga iwacu bambwira ko mama yababwiye ngo nibambona bazanyice. Nibwo rero nahise ntangira akazi ko mu rugo, kuko naje aho twari dutuye nsanga yarimutse, ntahari, telefone yarayikuyeho ndamubura. Nibwo nahise ntangira akazi ko mu rugo. Yego, rero akazi ko mu rugo ndagatangiriye he? Akazi ko mu rugo nagatangiriye i Nyamirambo, niho nahereye nkora. Tugiye wari i Musanze, waje kuza i Kigali gute? Kuza i Kigali ubwo ya mafaranga nari nkiyafite, niyo nakomeje gukoramo tike. Yego, rero ahantu natangiye gukora nari nturanye n'umukozi wakoze iwacu, ubwo yakoraga mu gipangu kimwe nanjye nkora mu kindi byegeranye. Akazi ndagakora, ariko nyuma nza kukavamo nsubira i Muhanga, ntangira kuba mu bakristu twasenganaga. Nari maze kubona umuterankunga undihirira nkasubira mu ishuri, ariko ntafite aho kuba. Rero ubwo natangiye mba mu ngo z'abakristu bamfasha, ariko nkaba mu buzima bugoye, ubuzima bw'ikosi. Hari aho navuye bashaka kumfata ku ngufu umugabo waho twasenganaga, ndahava njya ku wundi mukristu twasenganaga. Wasengeraga hehe? Nasengeraga muri ADPR. Muri ADPR? Bashaka kugufata ku ngufu se byagenze gute? Mwabaga muri mu masengesho bakaza bakakuvanamo bakakujyana, byabaga byagenze gute? Oya, ni mu rugo aho nabaga. Uku bagucumbikiye? Kuwancumbikiye. Naje kuhava rero njya kubana n'undi mukristu, nyine akajya ambwira ko kurera ibinyendaro nta nyungu ivamo, minerivare yanjye nyine nayo akayikoresha. Ubwo nishyuraga yo kwiga gusa, ariko ayo kurya aho mu rugo nkahaha, nkakora n'ibindi bikenewe. Aho naho nza kuhava mpakuwe n'undi mukristu w'umudiyakoni twasenganaga njyanye iwe, ambwiye ko agiye kumfasha nk'umwana mu rugo. Ubwo nari ngeze mu wa gatanu, kuko naje gusubira inyuma mpindura sekisiyo, computer science nayirangirije mu wa gatanu, indi nize ya literature niyo mfitiye diplome. Rero aho kwa diyakoni ndahaba, ariko naho Muhanga. Yego, baramfasha, nabonaga aho ntaha, ariko nyuma byaje guhinduka nyine nabo ko bari bazi ubuzima bwanjye, batangira kunyita ikinyendaro, bampindurira amazina bakanyita uruzingo n'andi mazina nyine ataranshimishaga. Igihe cyaje kugera bakanyima ibyo kurya kwa diyakoni. Yego, nza gutangira kujya mu bitaro, kuko naje kurwara igifu ndwara mara. Ibitaro rero nagiyemo nibyo byankuye muri urwo rugo, kubera ko kenshi najyaga kwa muganga bakansanga mu muhondo, cyangwa se naba ngezeyo bakampa ibyo kurya wenda nk'ejo nkataha. Mu by'ukuri ajyaga kwa muganga ugasanga ikibazo ufite ari imirire mibi. Yego. Ubwo rero kubera ko nendaga gukora egizame, ibitaro nabyo bibona mpora mu bitaro, nibo bafashe umwanzuro barahankura mu buryo bwo kumfasha kugira ngo nzagere ku munota wa egizame nta kibazo. Baje kunkodeshereza inzu hafi y'ishuri, ariko njya mu nzu itagira ibyo kurya, itagira imbabura, itagira isafuriya, ariko kubera ko umuntu wandihiriraga we yampaga minerivare, ariko akambwira ngo icyo ashaka ni uko niga. Rero nanjye nagombaga nyine kwiga, nta yindi mpamvu nari mfite namubwira. Nagiye mu nzu rero nkabyuka nkajya ku ishuri,
nkaryama bugacya nkajya ku ishuri kuko nta kindi nari mfite cyo gukora. Kurya kwanjye rero naryaga nko ku wa gatandatu, menye nk'ahantu habaye ubukwe nkabujyamo atari uko mbazi cyangwa ari uko ngiye mu bukwe bwabo hari indi mpamvu, nabaga nshaka kugira ngo mbone ibyo kurya. Kubwo naryaga rimwe mu cyumweru cyangwa se umpaye ibyo kurya, rimwe na rimwe nkabura amakara yo kubiteka nkabirya ari bibisi nyine kuko nta kindi nari mfite cyo gukora. Nza kurangiza gukora rero exame, nabwo nyirangije nta handi nari mfiteho kujya, numvaga kuba mu ngo z'abantu nyine bimaze kunanira. Nabwo nagarutse mu kazi ko mu rugo, ubwo nakoze i Kanombe niho nahereye nkora. Akazi ndagakora ariko kubera za nkoni mama yagiye ankubita ndwara umugongo karananira, kananiye ndahava. Ubwo gakuru ka mama wagaherukaga ryari kubonana nawe, kuvugana nawe, kumenya amakuru ye? Hari aho nasimbutse gato nkiva Uganda, baramufunze bamurega gucuruza abantu mu bindi bihugu. Bamaze kumufunga bamukorera dosiye, ariko kuko barumuna banjye nta muntu bari bafiteho kubitaho, byabaye ngombwa ko mukuraho icyaha. Mvuga ko yanyohereje Uganda mu gusura abantu atazi ibyambayeho. Uva Uganda mama wawe baramufunze, bamuziza ko yakujyanye Uganda? Icyo gihe nabikoze nko kuba namukuraho icyaha, ariko n'ubundi yari yabikoze, ariko njye ndabihakana mu buryo bwo kugira ngo aze afate abana be. Kuki wabihakanye kandi yarakugiriye nabi? Wumva n'ibyo yagiye gukorera kuva mu buto bwawe, yaranagutanze ngo bajye kukwica, warangiza ukajya kumusabira imbabazi? Impamvu namusaba imbabazi ni uko yari mama, kandi hari barumuna banjye bakiri bato yari kurera. Kandi naramukundaga n'ubu ndamukunda, nuko wenda we yakwanze yanyanze. Bari bamukatiye imyaka ingahe icyo gihe? Bari bataramukatira, yari akiri hasi akiri kuburana, bari bataramukatira. Yego, naho kuva 2016 rero nibwo naherukaga kubana nawe kugeza uyu munsi. Umaze kumusaba ibintu mbabazi, se nibura yaragushimiye agaruka mu rugo mubana igihe gito? Aya, ntabwo yanshimiye cyangwa ngo twongere duhure tuvugane, yakomeje nyine ukwe nanjye nkomeza ukwanjye. Ntiyanakuvugishe ngo nagushimiye? Aya, ntabwo twigeze tuvugana. Byarangiriye aho ngaho ndagenda, nawe aragenda ajya muri business ze kuko yaracuruzaga. Kuva ubwo rero kugeza ubu ntabwo ndongera kubana nawe. Amakuru ye surayaze? Amakuru ye ndayazi. Muravugana kuri telefone? Oya, ntabwo tujya tuvugana. Barumuna wawe muravugana? Barumuna banjye yaje kubata nyuma, yaje gushaka umugabo, ashatse umugabo ashaka kumutongana na murumuna wanjye. Umwana rero arampamagara arabimbwira uko bimeze, kuko ubundi mbere bwo ntitwavuganaga, abana yari yarababwiye ko yantoraguye, nabo nyine bakanyanga bumva ko ntacyo mfana nabo. Ariko nyuma babonye uko bigenda nibwo baje kugenda babona ko ndi umuvandimwe wabo. Rero icyo gihe icyo kibazo kibayeho yarabampaye, arambwira ngo ahisemo umugabo, nanjye nintwara abana ndabafata. Gusa umwe naje kumenya papa we ndamumuha, undi niwe tubana, niwe ndi kumwe nawe nkurikira. Wari ugeze ahantu wagiye mu kazi i Kanombe? Akazi i Kanombe naragakoze, ariko kubera kurwara nkavamo. Icyo gihe nabwo njya gucumbika ahantu ku muntu w'umukristo hari Batsinda, nawe aza kunyirukana, anyirukana dupfa ko ntamurereye abana ngo nicare nkore akazi ke, mubwira ko ndwaye. Rero aza kunyirukana ndagenda, nabaga mu rusengero rw'Indera niho nabaye. Nabaye iminsi itatu kuko ntari mfite ahantu mba. Nyuma yaho nabwo nsubira mu kazi ko mu rugo, ko nagakoze iminsi mike, nagakoze nk'iminsi 15. Nza kubona akazi igacuriro kajyanye n'ibyo nize. Nakoreraga Abanyakenya muri aparitema. Aho naho rero nakoze igihe gitoya, covid ihitizamo akazi kararangira, nabwo nsubira mu ko mu rugo. Kuko kubona akazi ntabwo byari byoroshye muri biriya bihe, nahise nsubira mu kazi ko mu rugo i Masaka.
ndakora ariko nkora ntigarukurihira aba wa mwana kuko yigaga mu wa kabiri secondaire adafite n'umufasha nashatse rero aho mushyira nanjye nkora akazi kugira ngo mufashe nyuma nabwo kubera akazi k'imvune nakoraga wa mugongo uragaruka mbasaba gutaha baranga ati nago wagenda abana bacu bamaze kugukunda natwe nta kibazo bansaba ko mbashakira undi mukozi njyewe nkahaba nk'umwana mu rugo naje kubyemera ariko n'ubundi ntaho nari mfite njya umukozi araza tugabana imirimo njyewe nita ku bana mbafasha mu masomo yabo n'ibindi bitandukanye umukozi nawe akora akazi nakoraga ubwo rero igihe cyaje kugera kuko numvaga baranyemereye kumbera ababyeyi numvaga nta kintu nabahisha nk'umwana mu rugo aho naje kugera igihe mpura n'umusore turakundana nsaba ko twabana ndabyemera ko nanjye namukundaga nyine mbibwira mu rugo abo babyeyi twabanaga mbasaba ko yaza kubasura ko yari yabinsabye icyo gihe rero narabibabwiye bambaza amashuri yize babwira ko atabashije kwiga menshi yize afite atatu ya secondaire ubundi yize imyuga bambaza amafaranga basi afite babwira amafaranga ntabwo ari menshi ariko yibesheje akazi akora kamubeshejeho icyo gihe rero bahise bambwira ko umukwe utarize kaminuza udafite amafaranga udacuruza bifatika batamwemera rero biza kumbera ikibazo gikomeye wa muryango wakoreraga niwo wavuze ko udakeneye umukwe utarize kaminuza yego byaje kumbera ikibazo rero nibaza ukuntu ndahakanira umuntu ngo kubera ko atize kaminuza cyangwa adafite amafaranga mu by'ukuri naramukundaga kandi nawe ankunda ikindi numvaga amfashije angiriye neza ari umuntu w'agaciro kuko yarankunze ankundana n'amateka yanjye kuko nari naramwibwiye umubwije ukuri umubwira kuva kuri A kugeza kuri Z yego rero yemera kunkunda numvaga rero ari umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye umuntu ugiye kumfasha kuva mu ngo z'abandi numvaga ntako asa muri make rero bamaze kubyanga nabuze icyo nkora dutangira kugirana ibibazo dutangira kugirana amakimbirane nabo batangira kunyima ibyo kurya batangira narwara ntibamvuze noneho hazaho gukorana inama mu rugo zitandukanye uyu munsi nkayikorana n'umugore ejo nkayikorana n'umugabo banyumvisha ko umuntu utarize kaminuza atavamo umugabo umuntu udafite amafaranga wenda winjiza 200,000 ku kwezi atari umugabo ariko njye bitewe wenda n'ubuzima nagiye mbamo bw'abakire no kuba naravukiye mu muryango ukize nkabura amahoro cyane numvaga nshaka amahoro nshaka n'umuntu nkunda kuko ari byo nari narabuze rero umugabo yaje kumbwira ko azamfunga ntawagishije inama kuko barakomeye muri iki gihugu umugabo yakubwiye ko azagufunga yambwira ko azamfunga ntawagishije inama donc uwo mugabo aho ngaho muri urwo rugo rwakoreraga akubwira ko azagufunga atagishije inama mu buryo bwo kugira ngo wenda ngire ubwoba ntinyengereza nange wa muntu banze cyangwa se nzaveyo yambwiraga ko nzaveyo nashyize ubwenge ku gihe rero naje kubona ko bikomeye batagikeneye kunyumva ikiganiro cya nyuma twagiranye baje kunsezerera barambwira ngo ubukwe bw'abakene gusa umuntu ukubwira ko azagufunga ntawagishije inama akora ibiki barakomeye nyine muri akora ibiki juste akora ibiki ni ministre se ni umusirikare ni umupolisi ni iki ni umupolisi umupolisi ni uyobora polisi se ku buryo aho ntabwo ari uyiyobora neza ko iki byaguteye ubwoba kandi ubwo wagize ubwoba ngo nagize ubwoba bitewe no kubana n'abantu kenshi bakamemukira mpereye kuri mama wumvaga azagufunga wumvaga azamfunga aya ntacyo yari kugutwara yagufunga se ko wakoze iki ko wanze umugabo ko wanze gushaka ko wanze kwanga umugabo ko nanze kureka umukene cyangwa utari cyose ni icyaha nibyo nyine yagufatanyije n'ibikomere byawe rero ikiganiro cya nyuma twagiranye bambwiye ko batazakira ubukwe bw'abakene batakwakira ubukwe bw'injiji ebyiri zitize
bo nyine bumvaga ko ubuzima ngiye kujyamo ari ubwo gucuruza agataro. Nuko nyine aransezera arambwira ati itegure uzagenda ujye gushaka abakene bagenzi bawe cyangwa injiji bagenzi bawe abaribo bazagufasha ubukwe bwawe, twebwe ntago byo twabikora. Byabaye ngombwa rero ko ngenda nk'uko bari babinsabye. Ejo bundi mu kwa gatandatu muri lockdown ndagenda nyine. Barakwirukanye? Wahise ujye? Nahise njya I Kinyinya, hari umumama twiganye nyine akiri umukobwa Ngororero, yarashatse aza gutura I Kinyinya. Niwe wacumbikiye. Ancumbikira nyine mfite gahunda n'undi yo gushaka akazi kugira ngo basi igihe cy'ubukwe kizagere namaze kubona iby'ibanze. Ariko akazi naje kukabura bitewe n'uko hari ejo bundi muri guma muri Kigali na guma mu ntara abanyeshuri batashye akazi ndakabura. Akazi washakaga nako kwigisha? Oya, nagara ko kwigisha. Nubundi nashakaga ko mu rugo mu rwego rwo kugira ngo bimfashe kubona homba kuko akandi ko hanze ntabwo byari kunyorohera kubaho. Naho ngaho byarangiriye. Ubwo se uraho ngaho Kinyinya kibagabaga? Kinyinya ntabwo ariho nyine naje kuhava. Hari umubyeyi wanyakiye utuye I Remera. Amaze kumenya ko nyine nirukanwe ndi gutegura ubukwe ansaba ko naza mu rugo tukabana nkakomeza gahunda zanjye zo kwitegura ubukwe. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ubiremera muri uwo muryango? Yego, niho uri kwitegura ubukwe? Yego. Itariki zingahe? Itariki esheshatu z'ukwa cumi na kumwe. None se ubwo uri kwitegura ubukwe gute udafite ahantu ahuba? Nahubwo ntabivuze ngo ntabwo ariho wizeye ijana ku ijana ko uzaguma. Ubwo witegura gute cyangwa witeguye gute? Uwo muryango ndimo uke wamfashije ni ukubana nabo, wenda akangira inama cyangwa se bakaza kuhafata irembo no gusaba. Yego, nuko nahageze. Ibindi byo kwitegura rero baje kuhafatira irembo? Yego, nibo bafatiye irembo. Bafashe irembo nta muntu wo mu muryango wawe bwite uhari? Nibura umwe, babiri? Abantu bo mu muryango wanjye ngira ngira tante na nyogokuru, ariko nabo ni ukumba hafi bo ntabwo bigeze banyanga. Ntacyo nabashinza, icyo batampaye n'icyo badafite. Bagufatiye irembo bahari? Hari hari tante. Hari hari tante. Hanyuma rero reka dusubire inyuma. Mama wakuze atarakubwira papa wawe, ataranakubwira impamvu yakubyaye mu buryo bwamubabaje kugeza ubwo yanga umwana we? Waje kumenya amakuru ya papa wawe n'uburyo wavutse? Oya, na n'ubu ntabwo ndamumenye. Ntabwo uramumenye? Yego. Ntabwo se nibura wigeze uperereza ngo umenye amakuru y'ibanze ku buryo wavutse, ushobora kuba ari papa wawe, ko mama yawe yakubyaye? Amakuru ntabwo nigeze mbasha kuyamenya. Abo nabajije bose bambwiye ko batamuzi. Ntabwo namumenye na n'ubu. Ntabwo wamumenye? Mama wawe se yakubwiye impamvu adashobora kukubwira papa wawe? Oya, ntabwo yigeze ayimbwira, na n'ubu ntabwo yabimbwiye. Na n'ubu nta papa wawe uzi? Oya, ntawe. Ubu ni ukuvuga ngo ugiye gushinga urugo utazi papa n'ibi bibazo byose? Yego. Wumva muri wowe umereye gute? Muri njye kubera kubaho mu buzima nk'ubwo bwo kuzenguruka byageze aho mera nk'ikinya, niko navuga. Guhangayika ntibyabura, kwibaza uko bizagenda ntabwo byabura, ariko kuko mba mbona n'ubundi guhangayika kwanjye ntacyo biranyungura, ndatuza. Uratuza? Yego. Wa murumuna wawe aba hehe? Nawe ntimuhuje papa? Nawe ntabwo duhuje papa. Aba hehe? Uwo muryango wanyakiriye baje kumufata baramurihirije. Uwo muryango wawe ngo I Remera? Yego. Baramurihirije? Ni ukuvuga ngo yavuye muri vakanse aza kuba aho ngaho I Remera? Niho yiga ataha, ntabwo yiga aba mu kigo. Yiga ataha I Remera? Yego. Wavuze ko wavutse mu muryango ukize. Umuryango wawe wari wakoraga ibiki nyuma y'uko ukize se? Kuki nibura bataguhaye umugabane muto nibura ushobora gutuma wabasha?
Imakiriro rutubwiye ko mama yakoraga mu karere ari veterinaire byumvikana ko yari umuntu ukomeye yari umukozi wa karere mu buryo buzwi akagukorera ibintu nk'ibyo ngibyo ntuje kumurega wa murega biwe bikagenda gute niba warigeze ugerageza kubikora twagerageje kumurega ariko kubera ko yari afite amafaranga yajyaga yatanga nyine ntibabashe kudukemurira ikibazo bikarangirira aho ngaho ntihagire ikintu badufasha yego we n'umugabo babahe umugabo bari kumwe ubu baba hahandi navuze bubatse niho batuye n'ubundi aho imuhanga baba mu karere ka Ngororero yaje gusubirayo niho yubatse abagabo rero babana umugabo babana musanga aho yubatse uri kwitegura ubukwe ni ku itariki eshatu twasigaye ibyumweru bibiri uhereye uyu munsi umaze kwitegura ibiki n'ibiki ufite n'ibiki udafite munsi kuko umugeni hari ukuntu ajya mu rugo uyu munsi nta kintu na kimwe mfite nta kintu na kimwe ufite yego ubu bizagenda gute icyo ntegereje mwamaze guhabwa itariki mu rusengero n'urusengero icyo ntegereje ni itariki ko kwa pasiteri bemeye kudusezeranya igikuru ni uko numva nzaba ngiye neza imana nyuze imbere y'amategeko abe ya leta nkishingiye bakadusezeranya bakadukora ubukwe bikarangira ibyo nibyo ntegereje ikanzu umusore yarayifashayo nibura ntabwo iraboneka nayo ntabwo iraboneka none se umusore ariko afite nibura stabilite hari utuntu akora dutuma mushobora kuzabaho ibyo akora ni ibijyanye n'imyuga yize navuga ngo ni nk'ibiraka agenda abona ariko wenyine arabikora bikaboneka nabyo bidahoraho ni ukuvuga ngo kugeza ubu ngubu harabura ibyumweru bibiri nta kintu na kimwe ufite uzajyana mu rugo nk'umugeni nta kintu na kimwe ufite urumva udahangayitse se nibura yego ni ikibazo cy'amateka n'ubukene urumva muri wowe udahangayitse ku buryo biguteye impungenge zo kuzashinga urugo guhangayika ntibyabura ariko ntago njya mbitekerezaho cyane kuko iyo mpangayitse cyane ngira ikindi kibazo gituma nkenera abakansaringi rero kubera ngira ikihe kibazo imakire kenshi rimwe kurwara igifu ubundi umutwe ukambabaza cyane bikaba ngombwa ko bampa fenerga kugira ngo nsinzire ubundi nkahura n'abakansaringi rero bambwiye ko hari udutsi twagiye ducika dukora mu mutwe bambwira ko rero nkomeje gutekereza cyane byazamviramo gusara rero bagiye bangira inama zitandukanye zo gutuza cyangwa kureba ibintu nkabyirengagiza ntabitekerejeho niyo mpamvu rero ntabitekerezaho cyane kuko iyo mbitekerejeho cyane ngira ikindi kibazo gishobora kuviramo ibindi bintu bibi ubu uricaye gusa utegereje ko itariki igera ugasanga umugabo yego iyo tariki nigera nabwo bimeze gutya nta kintu na kimwe ufite tariki nigera nta n'amafaranga ya moto ufite yo kumugeraho tariki nigera mu by'ukuri ibyo ari byose nzareba umwenda mu yo mfite aba ariwo nambara ndumva pasiteri atakwanga kudusezeranya byo ntiyakwanga bya bikomere ugifite muri wowe bituma mu bigaragara ntabwo wishimye nta munezero ufite muri wowe mu bigaragara bya bikomere bikiri muri wowe bikigukurikirana iteka ku buryo wumva bitazatuma ubohoka muri wowe mu buzima bwawe ku buryo ugira isura itijimye utababaye ni ibihe ibikomere mfite bishobora gutuma ntishima icya mbere ni ukwangwa n'umubyeyi kandi mu by'ukuri ahari yifite afite n'ubushobozi ikindi gikomere kubaho ntazi papa ikindi kwitwa ikinyendaro no kugambanirwa ngo mfatwe ku ngufu nibyo bindemerera nibyo bikomere numva bikimboshye muri njye abagerageje kugufata ku ngufu ni nka bangahe mu bihe bitandukanye aho wagiye urererwa abagerageje kumfata ku ngufu aho nagiye mba baratandukanye ariko abageze ku byo kuri iyo ntego ni umwe wenyine wari wagufashe ku ngufu yego
wabaga hicho gihe wabaga hicho gihe naramukoreraga waramukoreraga akazi ko mu rugo hehe muri Kigali muri Kigali ntabwo wigeze umurega mu buyobozi ntabwo namureze kuko nawe yari umuyobozi yari umuyobozi ntabwo rero nari mfite njya kumurega yayoboraga iki akora muri Nelsap muri akora muri Nelsap Nelsap ni ibiki ibya Nili bya Nili ni ibiki ibi nyine bya Nili by'amazi yo muri East Africa ku buryo se utamurega iyo umujyana muri Libu byabaye muhe mwaka byabaye 2019 2019 kuki tutaganye Libu hafi yawe ko biba byoroshye njyewe icyo nakoze ntabwo nari no kubasha kujyayo kuko nahise njya mu bitaro n'ubundi nongera gusubira muri cya kibazo cya koma nakangutse rero nyuma y'iminsi itatu abakujyanye mu bitaro ariko bari bazi ikibazo wagize bari babizi kuki se batagufashije kujya baramutinyaga baramutinyaga si ibintu biba mu Rwanda birahaba niki wumva kizatuma ubona ibyishimo nibura muri wowe kuko ugiye gushaka umugabo ngira ngo ni amateka mashya ugiye kubaka harabura ibyumweru bibiri ntabwo uzahora muri cya gice cy'agahinda no guhora utekereza kuri mama no kuri papa iyo washatse umugabo w'uburyo hari ukuntu ubuzima busa naho buhindutsemo gatoya wumva ari iki kizatuma wishima mu buzima bwawe ikintu cyatuma nishima ni nko kubona abantu ni nko kubona umuryango abona abantu bamba hafi kuko mu buzima nabayemo ntago nigeze mbona umuntu nkunda ngo ambe hafi ngo mbone nita shangazi cyangwa inshuti yanjye ya hafi rero ikintu cyanshimisha ni ukubona umuryango kubona inshuti kubona abavandimwe tuganira byamfashe iyo ugize ikibazo ninde muntu wa mbere witabaza nta muntu n'umwe iyo ugize ikibazo urakimenyera yego usengera hehe ubu ngubu n'ubundi ni muri ADPR ku rusengero baza ibibazo byawe bitewe n'uko ibikomere byinshi nagize ariho nakomerekeye mu idini ntabwo nigeze nifuza kuba nabivuga ntabyo bazi ujya useka nibura mu buzima bwawe ujya bibaho ku buryo waseka cyangwa wagira ibyo byo kwishima ukibagirwa bya bibazo gatoya birangora bitewe n'uko nko kugira ngo mvuge mbe open byaje 2018 ubundi mbere ntago navugaga rero kuba naseka cyangwa nkumva ndishimye birangora mba numva atari ngombwa ntibijye bibaho ntago bibaho nyine birangora birakugora humura bizashira mwabyumvise mwumvise ubuzima imakere yanyuzemo mwumvise uko byamugendekeye mwumvise ibyamukomerekeje yakomeretse kuva kivuka kuva agitangira kurerwa ari umwana w'amezi atatu baramujugunya bamujyana mu kigo cy'imfubyi agikuriramo n'ibindi byagiye bimubaho nyuma yaho yagiye kugurishirizwa muri Uganda ese aho bakugarukiye aho ngaho Kisoro cyangwa hari ahandi bari bakurengeje aho bandengeje ni mu nzu yicirwagamo abantu narahageze rero tugiye kwinjira abantu bari bahari barambwira ngo ninjira ntago nsohoka aho naho turaharwanira turahashwanira biba birebire dukizwa n'abantu muri abo ngabo bakujyanye ariko ni abanyarwanda ni abanyarwanda ugarutse mu Rwanda se ntabwo wigeze niba ujya kubwira ubuyobozi ngo babakurikirane umwe wa undi navuze wa mbere yari yaragiye batazi ahantu abari kumwe baramufashe baramufunga ntago nyuma nongeye kumenya amakuru ye yego mwabyumvise icyo akeneye ni abavandimwe ni abantu babasha kumutega amatwi ni abantu bamwumva ni abantu bamubera umuryango murabyumva neza nk'abakoze ubukwe by'umwihariko muzi ukuntu umugeni muri iki gihe batangiye gushaka uburyo aziyitaho muzamukorera make up muzamwambika ikanzu yaratangiye guhitamo ariko we hasigaye ibyumweru bibiri igitekerezo cy'ikanzu ntacyo ngo nyine wa mugani we n'ibyanga azahitamo mu byo asanzwe yambara ajye ku rusengero asezerane itahire nta kibazo uko byagenda kose bizagenda neza imakire dusoza ni iki wabwira abantu wumva ufite ku mutima ushaka kubabwira mu byo ntakubajije icyo nabwira abantu kijyanye n'iki icyo wumva kiri ku mutima wawe utababwiye
ntacyo ntacyo nabona navuga kirenze mu byo wenda navuze ariko igikuru navuga nashimira umuryango mbana nawo by'ukuri yamfashe nko njye mbyita nko kuba yarantoraguye ko ntawo nari mfite wo kuba nta n'icyerekezo nuko nari meze icyo gihe gutandukanya nuko meze ubu kuva nahura nawe ndamushimiye ni umubyeyi mwiza ntago nari nzi ko hari umuntu ushobora kubaho wenda ngo abe yangirira impuhwe cyangwa tubana atantoteza ngo anyite ikinyendaro kuko ingo nyinshi nabayemo niko banyitaga ariko wanyita umwana we ni ndamushimiye ndi nashimira n'uwandihiriye kugira ngo mbashe kubona diplome ndangize secondaire nawe yaramfashije kandi amfasha mu bintu natekerezaga yego ikindi wenda navuga ni ugusubira muri cya kindi cyo kuvuga ko nshaka umuryango ushaka umuryango yego nshaka inshuti nshaka umuntu unyumva uwo twaganira akanyumva kantega amatwi akangira inama yego ufite imyaka ubu ngubu ufite imyaka 24 nine n'itanu mama arimo arakureba none ahanga uko byagenda kose ntabwo iki kiganiro cyamucika niba ari umuntu wabashije gusoma bivuze ngo afite smartphone kandi arayikoresha ikiganiro yakirebye arimo arakureba wamubwira iki yarakwanze hashize 25 icyo namubwira ni uko namubabariye ku byo yankoreye byose ntago wenda ubuzima nzabamo ntazi uko buzagenda mu minsi iri imbere we nankenera nzamwumva kurusha uko njye namukeneye ntanyumve yego nibyo namubwira reka dushimire Imakire kuba nibura abashije kuvuga uko byamugendekeye hari benshi bahura n'agahinda ukavuga ntibabibashe hari benshi bahura n'ibibazo ntibabashe kubivuga mwabyumvise yarahungabanye cyane mu mutwe ku buryo umuntu uzabasha kumuvugisha umuntu uzabasha kumuba hafi kumuha igitekerezo muri ubu buzima kuko ubuzima bwo bugoye mwabyumvise ari kwitegura ubukwe ni ikintu kigoye cyane ni hatari ntabwo nzi ukuntu nabivuga bahe nimero ku muntu ukeneye kuzakuvugisha cyangwa ku muntu uzabibasha nimero zanjye 078 190 70 52 yisubiremo 078 190 70 52 yego reka tugushimire cyane kandi wakoze nyagasani agushyigikire nizeye ko bizagenda neza sibyo Imakire yego namwe murakoze wakoze cyane